Ndagushimiye cyane wowe ukomeje gukurikira ibiganiro bya Kaida TV. Nizere ko uri kugubwa neza n'ibyo tugutegurira. Njye ugiye kukugezaho aya makuru ndi Mugisha Remy. Ndakwibutsa gukora like, subscribe ndetse na comment kuri iyi channel kugira ngo amakuru utegura ajye ahita kugeraho. Reka rero amakuru yacu nyahere kuri iyi ngiyi. Kenyatta asa n'uri mu ikinamico, Nairobi yakubise igihereye. Amatsiko yari menshi cyane hategerejwe ikizava mu biganiro by'abanyekongo byari bimaze icyumweru bibera mu cyumba cya hoteli Safari Park Hotel Nairobi, aho imitwe yitwaje intwaro 53 yaganiraga na guverinoma ya Congo ku muti w'amahoro arambye mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ibi biganiro byari bihurije hamwe imitwe yitwaje intwaro ikorera mu ntara za Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo, Ituri, Maniema na Tanganyika. M23 ntabwo yatumiwe nubwo ariyo igaragara cyane nk'ihangayikishije leta ya Congo. Amakuru avuga ko mu cyumba cy'ibiganiro hari hahuriyemo abantu bagera kuri 350 barimo abagera kuri 50 bahagarariye imitwe yitwaje intwaro bayobowe n'umuhuza Uhuru Kenyatta wayoboye Kenya imyaka 10, Macharia Kamau waruhagarariye Kenya na Professeur Chibangu waruhagarariye Perezida Tshisekedi. Ni ibiganiro byatangiranye impaka n'urujijo ku babikurikiraniye hafi, kuko mu bayitabiriye harimo abadafite inshingano zizwi cyangwa abo bahagarariye. Ni mu gihe leta ya Congo yemeje ko abitabiriye bose bagenzuwe mbere y'ibiganiro. Umutwe wa M23 wari ku isonga ya nyirabayazana y'ibiganiro ntabwo watumiwe. Ni ibintu biteye urujijo, ariko bikaba n'ikosa rikomeye kuko hibazwa ibyavugirwa mu biganiro M23 ishinjwamo na leta kandi idahari. M23 yari imaze igihe mu mirwano n'ingabo za FARDC ndetse yigaruye ibice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru nka Bunagana, Kiwanja, Rucuru n'ahandi. Icyakora uyu mutwe waraye wemeye guhagarika imirwano no kuva mu bice wari wafashe. Mu batumiwe muri ibi biganiro rero by'i Nairobi harimo imitwe yagaragaje ubufatanye na leta. Raporo nyinshi zerekanye ko hari inama ya Pangi muri Warikare yahuje leta ya Congo n'imitwe nka FDLR, Mai Mai, Nyatura n'indi bemeranye ubufatanye mu kurwanya M23. Umusesenguzi mu bya politike, amategeko, akaba n'umunyamakuru Gatabazi Tite asobanura ko mu gutumira abitabiriye ibiganiro habayemo ikibazo kuko isesenguye abari babirimo kugeza ku munota wa nyuma nta urwanya leta wari uhari. Yagize ati nta muntu n'umwe wagiye muri iyi nama ya Nairobi wagaragaye ko arwanya leta, bikaba bivuze ko leta ya Congo yerekanye ibimenyetso byinshi kandi kenshi kwidashaka ko ibiganiro bigera ku ntego. Ku bw'ibyo bashyize igitutu gikomeye ku muhuza kugira ngo adahura na M23, bituma mu batumiye itabamo ahubwo hatumirwa abo leta yahisemo. Ibi ngo bisobanura impamvu kuva ku munota wa mbere leta ya Congo yarwanyije ko hari ibyemezo idashaka byava muri iyi nama ihereye ku kugena abazayitabira. Ubwo ibiganiro bya Nairobi byari birimbanyije, ibyo leta ya Congo yakoze bigaragaza ko yarimo ivangira cyangwa idindiza ibyo biganiro nyine. Ku ikubitiro mu cyumweru gishize, itsinda rya guverinoma ya Congo ryavuze ko ibikoresho byo gusemura ari ibyoherejwe n'u Rwanda batabishaka. Professeur Chibangu uhagarariye leta ya Kinshasa yasabye ko uburyo bakoreshaga mu gusemura bwasenywa, ibyo bikoresho bigasimbuzwa ibindi biturutse Kinshasa. Leta ya Congo kandi yashumurije aba Mai Mai ngo bajye kwica abanyamurenge. Ibi byari kugira ngo abahagarariye abanyamurenge bababazwe n'ibiri gukorerwa bene wabo, bityo barakare bave mu biganiro. Gatabazi avuga ko ibi byabaye leta ikavuga ko abanyamurenge banze ibiganiro, nyamara ari ubushotoranyi bwabaye kugira ngo itere inikirize mu biganiro. Cya gatatu leta ya Congo yakoze mu biganiro ni ukubona intumwa yihariye ya Perezida Tshisekedi Chibangu akoresha icyubahiro afite akajya mu biro kumuhuza akamubwira ngo bamuhe insimbura mu byiza bitabiriye ibiganiro ngo azibahe, aho kubikora akayakubita umufuka bigateza intugunda mu biganiro. Ibi byatumye Uhuru Kenyatta atarakara avuga ko abayatwaye bayasubiza ku kanya. Mu busesenguzi ibi ntabwo byari bigamije kwiba ariya amadolari
ahubwo byari bigamije guteza akaduruvayo mu biganiro. Ubwicanyi bwa Kishishe nibwo busa nk'aho ari ubwa mbere leta ya Kongo ibonye ku butaka bwayo kuva mu myaka yose abantu bicwa mu burasirazuba bw'iki gihugu. Yarahagurutsira bwamagana isaba iperereza ndetse inohereza minisitiri w'ubutabera Irahe kujya kurega ishyiraho icyunamo cy'iminsi itatu. Gatabasi yavuze ko bitangaje kubona guverinoma ya Kongo yamagana ubwicanyi mu gihe raporo zose za Loni zerekana ko ingabo za FARDC ziba zigafata abagore ku ngufu zikica zigasenya ibikorwa remezo bafatanyije na FDLR Nyatura ndetse na Mai Mai. Yagize ati kwirengagiza izo raporo zose nibyo bikorwa by'icarubozo by'ingabo za Kongo bagasimbukira ibya Kishishe birasa no gutera igihu ku itangazo ry'umujyanama wihariye w'umunyamabanga mukuru wa Loni Alice Nderitu wavuye muri Kongo mu gushyingo 2022 avuga ko harimo gukorwa genocide. Yakomeje avuga ko ibi guverinoma ya Kongo yabikoze kugira ngo abantu badakomeza kuvuga iby'iryo tangazo ahubwo bahugire ku bwicanyi bwa Kishishe. Ibiganiro bya Nairobi byavuyemo imyanzuro irimo guhagarika imirwano ku imitwe yitwaje intwaro, gushyiraho itsinda rihuriweho na Kongo EAC n'imitwe yitwaje intwaro kugira ngo hakurikiranwe uburyo abarwanyi b'iyi mitwe bafunzwe nta byaha bashinjwa bashobora kurekurwa ndetse iyi mitwe ikarekura abana bari mu gisirikare bakakivamo. Indi myanzuro yavuye mu biganiro bya Nairobi yaciye benshi intege ndetse ab'inkwakuzi bahamya ko ibyaganiriwe ntaho bihuriye n'ikibazo gihari. Gatabaza avuga ko kubona imyanzuro ya Nairobi bavugamo ngo abaturiye pariki ya Virunga bazakorerwa imishinga irengera ibidukikije kandi bagira uruhare rutaziguye muri yo ari ikintu kitumvikana. Abo muri Maniema basabwe n'ibiganiro by'amahoro bya Nairobi ko bagira icyo bungukira mu nyungu ziva mu bikorwa by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Nta mwanzuro n'umwe ureba M23 wafashwe uretse ko Kenyatta yavuze ko afite icyizere cy'uko M23 izubahiriza ibyo yasabwe mu biganiro bya Rwanda harimo guhagarika imirwano no kurekura uduce yafashe twa Rucuru Munagana na Kiwanja kugira ngo abone kuganira nayo. Yagize ati nibubahiriza biriya byasabwe bazitabira ibiganiro kandi bazagira uruhare mu rugendo rukomeza rwo gushaka amahoro. Umutwe wa M23 waraye wemeje ko witeguye guhagarika imirwano ndetse ukava mu duce umaze kwigarurira nk'uko yabisabwe mu nama iheruka kubera Rwanda muri Angola n'ubwo utayitumiwemo. Mu minsi ya mbere y'ibiganiro abasesenguzi bavugaga ko Kenyatta arimo kwitwara nk'umuntu ufite izindi nyungu anyuze mu kwiyoroshya akagendera mu murongo wa leta ya Kongo kurusha kwerura agakanda hari ikibyimba agamije umuti w'ikibazo cy'umutekano muke. Ni inyungu benshi bahuza n'ubucuruzi abashoramari b'abanyakenya bafite muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri iki gihe kandi Kenyatta afite mu kuboko ku buryo kugira ngo busagambe agomba kubereka ko bari kumwe muri ibi bihe bashaka kwiko mu Rwanda. Gatabaza avuga ko ibi bitera kwibaza uruhare rw'umuhuza Kenyatta na perezida wayoboye Kenya imyaka 10 uzi neza ikibazo cyo muri Kongo kandi cyane. Yagize ati kubona bo muhuza byarakarusho kandi yarafitiwe icyizere ko nta wamubeshya cyangwa ngo amuyobye mu kibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo. Kubona ajya muri Kongo akagera igoma M23 iri hafi aho muri gahunda ye ntashyiremo guhura nayo byatumye abantu batangira gukemanga umusaruro uzava mu buhuza bwe. Iyo urebye imyanzuro yavuze i Nairobi benshi bacitse intege bavuga ko ntacyo bagiteze mu buhuza bwa Kenyatta. Ikindi cyerekanye ko ibyo Kenyatta yakoze ari ikinamico ni ukwiha igihe kidashoboka cyo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro aho yihaye ko muri Mutarama na Gashyantare azagenzura uko ibyemejwe byubahirizwa. Ku bw'ibyo Uhuru Kenyatta ashobora gukekwa ko hari izindi nyungu ariko icyizewe n'uko ubuhuza bwe budashidikanywaho agashinjwa kubogama. Ibi rero kandi binatuma agenda atakarizwa icyizere. Ndagushimiye ko wakomeje kubana nanjye, nkwibutsa gukomeza kubana na Kaida TV ukora like, subscribe ndetse na comment kugira ngo ibiganiro dutegura bijye bikugeraho hakiri kare.